Ikaze nanone kuri channel urabizi nge ndi Isaac Ishimwe nkunda kubagezaho utuntu twinshi cyane none kuri uyu munsi tugiye kwiga cyangwa se tugiye kwigira hamwe uburyo ushobora gukorera amafaranga ukoresheje ikoranabuhanga ariko kandi n'ubuzima bwawe bukamera neza ni gute nanjye ntabyo nzi ariko kuri uyu munsi tugiye gutumira cyangwa se tugiye guhereza ikaze umuvandimwe aze atwigishe nyine aduhere ruhande muri rusange nanjye nicare nyine nkurikirane nkamwe mwese ubundi twigire reka tumwikaze giye kubaganiriza kuri Longridge ni uruganda rwo mu Bushinwa rumaze imyaka 35 rwabo guhera muri 1986 tugira ibikoresho byinshi ingiki ni gobole ari kare cyangwa se akaranika tukagira naka kantu ni toothpaste akaba ari umuti w'amenyo hanyuma rero ibi ni ibikoresho hamwe n'ibindi tugira amoko 2000 ni ibikoresho bara gukoresha winjiza amafaranga bikanagufasha kugira ubuzima bwiza nk'uyu muti w'amenyo yukoresha kuri abantu bagira ishinya iva amaraso cyangwa se bagira amenyo acukuka bagira amenyo abarya kugeza igihe bayakuyemo iyo ukoresha n'umuti w'amenyo amenyo yakuryaga ntabwo yongera kukurya ikindi ni uko n'umuti w'amenyo iyo ukoresha wiborosa amenyo yawe aba umweru hari abantu biborosa bagacira amaraso ukagira ngo baba baze mu kanwa iyo ukoresha n'umuti w'amenyo wiborosa ishinya yawe yafatanye n'iryinyo ntabwo ushobora kuva amaraso icyo ni kimwe ikindi ni uko n'umuti w'amenyo ugufasha kwinjiza amafaranga iyo ukoresha wandikisha icyo twita PV ni product value ni igenagaciro rya produit iyo umaze kuryandikisha ku muntu uguhaye ukwezi wo gushize baguha amafaranga inota rimwe ringana n'idolari rimwe niyo mpamvu tuvuga ngo better life better future ake akuyu munsi ubwo naga party kamwe rwose aduhaye sinzi niba tuzamutumira neje akaduhereza indi party kuko turi kumwe arahari hari n'igihe muzajya mumubona ngiye mutambonye nibikaje bibatungu nibikaje bibatungura better life a better future cyangwa ndabyishye better life better future murabyumva rero ko ari gahunda nyine ari ukwikorera amafaranga ariko ukagira n'ubuzima bwiza mwayibonye ni brosada hari na kiriya gikombe nacyo zakidusobanuriraho ibyacyo hari n'izindi produit nyinshi harimo pads z'abakobwa ku bantu bajya ngo mu mihango harya bikagenda bite imihango ikabarya cyangwa bakabura imihango na babandi wenda usanga nk'uyu munsi wamanutse Kizimbabwe uvuye mu ndege nta mutaka ugasanga wenda ugasanga nyine uteye inda utabishakaga hari na pads zituma yanda nyine wateye iyo zitari zarenza hari amasaha cyangwa se amezi zishobora ishobora nyine kuburizwamo mu buryo nyine nanjye ntazi azabidusobanurira yagiye abimbwiraho cyane numva ari ibintu biri interesting ndavuga nti why not tutabigeza ku bantu barimo kudukurikirana nivuga ngingo TV rero nge ndi Isaac Ishimwe peace subscribe mukore subscribe and share mukore subscribe and share